uko bigaragara niba ihame bita rule of law kugendera ku mategeko, niba umuturage ari guhungabanywa mu buryo bumeze gutya, mu by'ukuri byaba ari agahomamunwa, kuko si ubwa mbere, si ubwa kabiri n'ubutu bigaragariza leta bari abaturage bafite abandi baturanye bimuwe mu kagari kamwe mu mudugudu itandukanye, ariko bamwe bahabwa amafaranga. Mu by'ukuri ibyo basaba ni uburenganzira bwabo, ikibazo ni uko batanga kwimuka, ntibabahe ingurane ikwiye bumvikanyweho. Nibitaba ari byo rero twebwe icyo tuzaba niba amategeko atubahirizwa n'icyorezo ni amakuba biteye isoni kumva leta y'ubwayo ariyo ishyizeho amategeko idashobora kuyubahiriza. Ni igisebo gikomeye. Ni gute umuturage wamutegeka kuba ajya kubahiriza amategeko, uwayishe bakamufunga, uwayishe agahabwa ibihano biteganywa n'amategeko, ariko leta yo igasubira inyuma ikaba ari itesha agaciro ya amategeko yakagombye kuba ayireba? Ni ikibazo gikomeye rero, ni ikibazo gikomeye kigomba gufatirwa umuti n'urwego rubireba, ariko kwakagombye kuba ari urukiko, urukiko rukajyamo hagati rukarengera uburenganzira bwa muntu, kuko ingingo ya 43 y'itegeko nshinga iteganya. Ingingo ya 43 y'itegeko nshinga iteganya yuko ubutegetsi bw'ubucamanza ariwo murinzi w'uburenganzira bwa muntu. Niba se n'urukiko mu by'ukuri ibyo rwendaga gutegeka cyangwa se twarabishyikirije ikibazo rukaba ariko bashaka kugira ngo bivange mu mirimo y'inkiko, uko bigaragara harimo ingaruka ebyiri. Urwego rw'ubucamanza babitesheje agaciro, n'ihame ryo kubahiriza amategeko naryo baritesheje agaciro. Bigaragare neza yuko u Rwanda bikomeje gutya, u Rwanda rwaba ari nko mu ishyamba ry'inzitane, aho inyamaswa irutindi iyikoresha ibyo ishaka iyirya ikayitunga nta kibazo. Twavuga yuko u Rwanda rwaba rugiye kumera nk'ishyamba ritagira umutware. Ikiganiro cyacu cyongeye kwibanda ku kibazo cyo kwimura abaturage ku bw'ibikorwa by'inyungu rusange. Turaguma mu mujyi wa Kigali ahazwi nko muri Banyahe Inyarutarama mu karere ka Gasabo. Ni ikibazo kimaze imyaka isaga itanu. Hari abakibona ko cyahindutse nka filime z'uruhererekane, babigoye kumenya igihe zizarangirira. Ni ikibazo gifata ku miryango isaga 1400. Ubutegetsi buvuga ko bumaze kwimura igera muri 600. Burabasaba ko bajya mu nzu zubatswe n'umushoramari nk'ingurane ikwiye mu karere ka Kicukiro ibusanza. Gusa hari ababyanze bahitamo kujyana leta mu nkiko basaba ingurane ikwiye mu mafaranga. Ubushakashatsi bwa Komisiyo y'Igihugu y'Uburenganzira bwa Muntu mu Rwanda bwagiye hagaragara mu mwaka ushize w'2022 bwagaragaje ko gutinda kwishyura bagombye kwimurwa cyangwa kutubaha amategeko birushaho kudindiza umuturage mu iterambere. Kuri iyi nshuro ariko leta iravuga ko bagomba kwimuka. Ahabwana Alain Mukurarinda, umuvugizi wungirije wa leta, yari kuri kimwe mu bitangazamakuru by'imbere mu gihugu. Ushobora kuvuga uti jyewe bampaye ingurane ikwiye y'inzu kandi njye nashakaga amafaranga. Nta kikubuza niba gahunda y'umujyi wa Kigali cyangwa y'akarere ivuga ati twe tuzatanga amazu mu nyungu za rusange wo kujya mu rukiko. Ubu se ntibari mu rukiko? Niba rero bari mu rukiko, hari inzira ebyiri mushobora kugira mukavuga mutariko aba bantu mukabura umucamanza nyakubaha aba bantu nibasenye nibagera gute, ibi bintu ntibizagira igaruriro. Umucamanza akavuga ati okay, gahunda ni muwe muyisubitse. Umucamanza aramutse asubitse gahunda twese twahagarara, ariko ushobora no kuvuga ati oya, nimukomeze natwe dukomeze tuburane. Niba mukomeje wewe hagati aho ukaba warakwimuye, nutsinda urubanza rukabitegeko bakavuga ko bagomba guha amafaranga leta se isuzugura ibyemezo by'inkiko bazabikora. Nutsindwa n'ubundi uzaba warimuwe, ubwo bizakomeza gutyo. Kandi nubwo abantu bibwira ngo kubera ko bari kuburana nta wujye umenya uko urubanza rurangira, ni ukuvuga ngo rero igihe cyose gahunda igihari nta wayisubitse igomba gukomeza. Ntekereza yuko rimwe na rimwe abantu batinya kuvuga ibintu cyangwa bakabica ku ruhande. Niba abantu batuye ahantu n'abandi ku ruhande bahatuye bakahita muri Banyahe, nuko ari heza se? Nibyo bigomba gukorwa, haba Kacyiru, haba Mpazi, haba hehe. Uyu munsi abantu batuye ahantu
amazi y'imvura atagera haca amazi y'umwanda atagera haca ahubwo imvura iguye biza bikabibidendezi ugasanga abantu barimo barabikandagiramo ibyo ngibyo bitera indwara bitwera ibyoroza ejo habayemo inkangu abantu barapfa ejo habayemo inkongi y'umuriro babura nuko bajya kuhazimya ibyo byose hakaza gahunda ya leta igaragaza none igishushanyo mbonera kibikwiye kuhakorerwa ku rundi ruhande abantu barubakiwe umagana inyamiryango irenga 600 ngiye ngaza kudimbere yarimutse naho ngaho kandi amazu yo kwimukiramo arahari uyu munsi ujya kureba dufite amafoto dufite amavideo yaho baba muri aho ngaho muri utwo duce tuba tumeze nabi naye habandi bagiye dufite ibiganiro nabo batubwira ati doraho turi umuriro amazi ibikorwa remezo n'ibiki byose baraganira nta muntu baturaho ibintu ariko imyumvire ntabwo izira rimwe hari n'abazakomeza kunangira bakavuga bati twebwe ntidushaka kuva hano dutegereje ibyemezo by'inkiko cyangwa se n'urukiko ndurushaka kuhatuvana bakavuga ngo rwemeje ko baduha ingurane ikwiye y'amazu ntituzahava ariko hari igihe bizagera bigenduka kwigomeka kwigomeka bihanwa n'amategeko mu gitabo cy'amategeko hano mu Rwanda birahanwa kwigomeka ku buyobozi kwigomeka ku mupolisi uri mu kazi ke kwigomeka ku muntu ushinzwe umutekano nibiba ngombwa hazakoreshwa itegeko urumva ibiganiro rwose birahari n'ejo n'ejo bundi kugeza igihe ibintu bigomba gushyirwa mu bikorwa ariko nk'uko tubivuze tubisobanure neza nibiba ngombwa amategeko azako Icyakurikiye ubutegetsi bw'akarere ka Gasabo bwihutiye kumvisha abaturage ko bagomba kwimuka aha murumva Madame Pauline Umwari umuyobozi nshingwa bikorwa wa Gasabo baje kubaha amakuru kandi tunabasaba kugira ngo tujyanemo ibihe by'imvura birageze murabizi neza n'ubushize nibuka nagira gice cyo hirya toilette zimwe amazi araza akajyamo ukabona yuzuye bikadendera bikamanuka ukabona abana barabigendamo haramazu haramuzi yanyweye amazi ubona imvura ishobora kuba ikagutera ikibazo kuri iyo tugarutse hano haba hari impamvu y'amakuru kandi kugira ngo tubahe ibihe bigeze inzu muri iyi minsi iro zahuje nta mpamvu yo kugira ngo imvura igwe nirangiza inzu ikugwe hejuru iba yakutwarira ubuzima icyo kintu mu cyumba turabasaba ngo ku baba badaheruka gusura hariya tanga bafite amakuru ababwira ngo nta mvu zihari bose utabasha no kubona uburyo bwo kujyayo tutayari kubafasha kuhagera mugasura mukareba utaheruka kuhagera udafite amakuru ko inzu zihari hari igihe wigumira aha akagira ukubeshya ati nta mvu zihari nawe ugahora ubifata ko inzu zirahari mujye muzisure muzirebe ko zimeze zirahari icya kabiri ni ukubasaba kwimuka bose abari ukubategura kugira ngo muze mwimuke imodoka zo kubimura zirahari paseri mu byumbe nkeka ko mubimutse bose muzi ko twabafashije kugerayo n'ubundi cya gikorwa cyo kujyanamo kugira ngo dufashanye turacyakiriho cyo kubimura kugira ngo tubagezeyo wenda hari uwishoboye akadufasha kwimuka buriya nabyo ntitwabyanga rwose ejo uvuze ufite ikamyo yanjye nabyo ntacyo byadutwara nabyo bari byiza ni ugufashanya cyangwa se nawe ari kwicira ikamyo kwimura ukayishyurira mituweli abantu nka babiri nabyo nta kibazo ni ukujyanamo nk'ubuyobozi ibyo mu cyumba icyo tubasaba rero ni ukugira ngo mutangire mutegure mwumve ko buri uzimuka ari ubwitende ejo nzimuka ejo bundi ukabitegura n'uwaba ari tayari aka kanya ejo twabitegura tukamwimura tukazana imodoka tukamufasha kwimura mwiseka buriya buri wese agira ubuse bamwe ntibari hariya ntibahageze abandi bakaba bakiri hano imyumvire ntizira rimwe ariko icya mbere murabizi neza ko mwese mugomba kwimuka kuko umushinga w'inyungu rusange ni ihame ko mugomba kwimuka icyo murakizi ni ihame ko mugomba kwimuka hano aho umushinga w'inyungu rusange uzagarukira hariya murumva hari uvuze ko atarabizi nazi mubimenyereye ngombwa ugomba kwimuka kandi kwiruka usaza imigeri utinda kwimuka uyu munsi twumvikane iyo mwari muzi ko ese mwiruka uzi nduwe abaha ijambo reka tuze twoze ubundi mbahe ijambo hano hantu mugomba kuhimuka ni ihame ni itegeko murabizi hano umushinga w'inyungu rusange
ugomba gukorerwa hano kandi no guterera kubera ko inzu na inzu ubuzarabonetse biravuze ngo namwe nimuze mwibuka muzigana sibyo madamu umwari nawe yagize n'icyo avuga ku bajyanye leta mu nkiko arabari mu nkiko turabizi kujya mu rukiko icyemezo cy'urukiko ntabwo gikuraho ko wakimuka uko urukiko niruza nirutegeka ngo turabizi aravuga ati ngiye mu mafaranga ngiye nzaguma ha none si umunsi w'ubuyobozi ntiwaha amategeko y'ubuyobozi waha amategeko y'igihugu igihugu nikitubwira kiti twese turagura mitiweli ntituyigura wavuga se ngo njye sindwara ndi umujene nayo ngura iyo ubuyobozi bwa regitura igihugu rusange nta muntu ugomba kuva muri gahunda y'igihugu mu buryo bwa rusange ntabwo bibaho ngira ngo murabizi niba umuntu agiye hanze ya gahunda y'igihugu hari igihe usanga hayakoreyemo ibyaha kandi iyo ukoreyemo ibyaha bishobora no kurangira niyo mpamvu ubona habaho n'amategeko yo guhana uwakora icyaha murabizi ariko nubwo hari nta gahunda ihari y'ibyaha nuko nagira ngo mbereke ko gahunda ya leta nk'inyungu rusange nta muntu umwe uyibangamira iyo igeze twese tugomba kuyubaha kuko imeze aba baragiye mu rukiko turabizi nabyo birahari biri mu bibazo mujya mutubaza kenshi n'ubundi icyemezo cy'urukiko icyo giteganya nicyo twubaha ariko ntibivuga ko amazi yaza akagutwara ibyuma tukabyemera icyo mucyumve hari gahunda si namwe mwenyine hari gahunda y'umujyi wa kigali ndetse n'igihugu cyose muri rusange yo gufasha abantu gutura neza gukura abantu mu manegeka ngira ngo muzi umudugudu wa Noruveje Noruveje hariya ahitwa Karama Noruveje ni umudugudu utuyemo abantu bavuye muri utu turere tw'umujyi wa Kigali nabo bagiye bava ahantu hashobora gushyira ubuzima bwabo mu kaga hari abo inshuti muzi hari abandi muzi batandukanye hari abavuye kuri ya misozi ya Gatsata hari abavuye hano Kimihurura iwacu mu Myembe Gasabo hari abavuye Kicukiro hari abavuye Kimisagara bajya gutuzwa muri za nzu muzi ziri Karama z'amataje murabizi ziri hariya hitwa Noruveje niyo zina ryiza tubwira abantu bakahamenya biriya byose ni igikorwa cyatangiye kuva na mbere yanyu ubu rero namwe ibintu byose bigenda bigira igihe muri iki kiganiro turumva ibibazo by'abaturage bageje ku butegetsi turumva iki bigiye gukorwa kivuze mu rwego rw'amategeko bahaye kaze dutangiranye n'uyu muturage by'ukuri banya kwa bayobozi hano abaturage nubwo mwe nabari kuvugira hejuru ntabwo ari ibyishimo nakubabara bafite bari gutezwa namwe bayobozi nimwe muri guteza urwo rusaku hano abaturage bari kugendera ku myanzuro ya njyanama y'akarere kafashe ushaka ingurane y'inzu azayihabwe ushaka ingurane y'amafaranga nawe azayihabwe so muri gutsimbarara rero ku kintu kitwa ingurane y'inzu ya Busanza nimwibuke ya myanzuro muvuge muti ese ya myanzuro yanjyana bakavuga ngo ushaka ingurane y'amafaranga we turi kumuteganyiriza iki nikomeza kuvuga ngo inzu rwose inzu yishaka yijyemo ntawe umuhatiye kuyijyamo ariko ushaka ingurane nawe y'amafaranga nawe ayafate ajye gutura aho yishakiye nyine kuba bayobozi mwe kwica amategeko ari mwe muyashyiraho itegeko rivuga ko kwimura ibikorwa by'inyungu rusange umuturage ahabwe ingurane bikwiye kandi yumvikanweho hano ntabwo turi kumvikana ku ngurane ushaka ingurane mu mafaranga muyamuhe ushaka inzu muri umuvandimwe nawe bose ni uburenganzira bwo kuyifata n'undi wese ushaka inzu hano agenda yifata ni uburenganzira bwe ariko ushaka amafaranga nawe mworohereze umuhe amafaranga ubwo butumwa mu butegerezi no kwa perezida wa repubulika akemuri asanzwe yumva abanyarwanda bose mureke gukomeza kugumura abantu baturage mubangisha n'ubuyobozi ntabwo ari byiza abakozi mugenzi we nawe Jean de Dieu Shikama ahawe ijambo ariko ikintu uzanye uyu munsi nagishimye uko ubushize nakubwiye ni uyu mukino tumaze igihe tuwukina nimuwushyire kuri finali tumenye ngo ni ingufu zirakoreshejwe cyangwa se tugiye ku mahoro ingufu zo ngo zatangiye namenye ko ngo hari tingatinga 20 turazivugana amazi igihari rero njyewe Deya ndi umuntu wakurikiranye uyu mushinga kuva utangira kugera n'uno munsi hari n'igihe njya nguha amakuru n'ubu urebe
uriya mwanzuro yavugaga umugwaye kuri telefone ayo makanya uno mugera ku karere usome hari umwanzuro wa kabiri uravuga ngo igihe cyimura abazahitamo indishi kwiye y'inzu hazabaho amasezerano yihariye uri bubibone kugira ngo igihe cyo kwimura giteganywa n'itegeko kitazarenga icyo gihe ni iminsi 120 yateganywa abantu mufitanye ubundi amasezerano yo kujya mu busanza urabazi ni babandi wakijije ibiza twebwe dusigaye ku butaka ubu dusigaye dutuye Nyarutarama ntitukibabonyayo kugira ngo imvura igiye kugwa twaho dutuye si muri cya gishanga mwakuye mwabantu musomo uwo mwanzuro twebwe ntitwigeze twanga kwimuka ubu butumwa namwe banyabamakuru muwushyire hose ariko se turimuka uti hashingiwe kuri he tegeko iryo tegeko mwaryubahirije uwo mwanzuro urasobanutse noneho abatazahitamo indishyi ikwiye y'inzu bazahabwa indishyi ikwiye nk'uko biteganywa n'itegeko mu ngingo ya 35 babibona mwaho aho ivuga ko indishyi ikwiye ishobora kuba amafaranga y'u Rwanda cyangwa ubundi buryo bwumvikanwa uwo mwanzuro wa mwawubahirije mukareba ko hari umuturage urarahana twagiye mu nkiko hari ikintu umunyamategeko w'umujyi wa Kigali turi kuburana ntabwo ari amabanga amenye kuko urubanza rubera mu ruhame si mu muhezo wowe ubwe safari yarivugiye w'umujyi ngo ntabwo ari indishyi ikwiye turi gutanga ntituri kwimura ku mpamvu z'inyungu rusange turi guca akajagari ziriya nzu ni inkunga ya leta umucamanza aramubaza ngo nyuma yo gutanga iyo nkunga ubutaka mwimweho umuturage buzaba ubwanjye yari iminwa buri cyo asubiza umucamanza rero mwereko twubwira ibikorwa by'inyungu rusange mwirengagije ko hari mu ishoramari uwo mushoramari waje kubaka inzu hano akazayigurisha ni umwana washikamo azaza kwiyigiramo umwana washikama azata Inyarutarama imvura ni umunyagira agenda aryame kugira ngo twumve ko ari ibikorwa by'inyungu rusange naho uri uri kutujijisha ngo nyakubahwa perezida ari kutwubakira amazu yimubeshyera ibi bintu biri ku karubanda isi yose bimenye batagira ngo perezida niwe uri kurenganya abaturage ba Nyarutarama ni ishoramari ryabizanyemo ruswa na komisiyo rero aha twatugiye gusasindabe kuko ubu turi gukina finali amakuru naguha 80% y'abantu bari mu busanza ni abantu bagiye bagurishiriza utuzu twabahangaha uriya yabariwe 800 nk'uko wabivuze nge ndabizi mwamukuye mu manegeka mu gishanga kuko inzu afite hano atayishenye iri ahantu heza ho gutura akaza kuza kutujijishiriza mu gishanga tuzi mwaravuganye iki se ko turi abaturage ba leta nk'uko mwavuze ko mutureberera icyo nshatse kubabaza ni iki kubera iki umuyobozi yavuze ngo umuturage utazimuka azaba yigometse kuri leta hari itegeko rimuhana mu by'ukuri muzaduhana ko twakoze iki ko naje ngahaha nkaba ntuye nkaba mamaze imyaka wenda irenga 15 iryo tegeko niba rije 2010 ejo bundi mu nta myaka ibiri ishize ni gute muvuga ngo umutengo hari itegeko ngo rishyiraho ngo busuzuguye polisi ngo umuturage muzamufata nk'uwigometse kuri leta amategeko y'u Rwanda amukurikira ese umuyobozi we mu muturage ku ngufu atamuhaye ingurane ikwiye itegeko rizamukurikirana ni irihe ntabwo ibi bintu bishakeje nta n'ikintu mwikoma amashyi kuko turababaye ikindi mu by'ukuri mutusobanurire neza ahantu nimba haragurishijwe mwatubwiye neza muti udashaka mu busanza nashaka ubundi buryo yajya kuba inzererezi yajya gushaka ahandi aba yajya kuba impunzi ariko agende neza nagaruka azatakambira igihugu nk'umuntu wabayeho nabi avuge naho yari atuye mumufashe mukurikije umusaruro muri kubyaza ahandi mwamukura ibyo nabyo birashoboka ariko mu by'ukuri nimutubabarire natwe imitima yacu irahungabana ibikorwa bya leta ntekereza ko mu karere ka Gasabo ntabwo Nyarutarama turi aba nyuma mu kudakurikiza gahunda za leta ibyo mudutegetse byose gahunda ya leta tuyijyamo ariko namwe ariko ibi bintu mudukorera mu by'ukuri nubwo muri abayobozi kandi wenda namwe mushyira mu bikorwa ibyo bababwiriza mufate imyaka 5 tumaze duhanganye n'iki kibazo ubu ngubu mwifashe mukishyira mu mwanya wacu
Ungo muzanye umuganga udupima hano. Yasanga abantu bafite ubuzima buzima. Ntawe. Kwese twarashize. Twashize kubera iki? Kubera imitungo twashatse. Mwato wabariye umwanzuro wa njyanama akarere ka Gasabo wakozwe kuwakozwe n'abayobozi bagenzi banyu. Amategeko bavuze mukayubahiriza mukagendera kuko mwabasimbuye ibyo bagiye bakora. Ariko se niba none uyu munsi wa none hari amategeko hano umunyarwanda hakaba hari n'amategeko arengera umushoramari turahagarara mu kihe ese muratureberera cyangwa se muri kureberera umushoramari ubwo niba mwaratugurishije nyine nimutubwire tuvemo ariko kutubwira ngo inzu yaruzuye ikindi mwakomeje mu gitondo kuvuga ngo hari umuntu ufite ngo inzu ya shambulete ngo mwahaye inzu ya miliyoni 14 ariko hari n'ufite miliyoni zirenga 35 agaciro k'inzu ya Busanza gafite miliyoni 35 umuntu uri hejuru ya 35 k'ibindi mubivuga ku mugaragaro kuko ibyo mutavuga ibyo mwamugeneye murakoze mu rwego rw'amategeko ni ukuvuga ngo inzego z'ubutabera nta zirigenga kandi ntizivugirwamo ni ukuvuga ngo tugendeye ku ngingo y'151 itegeko nshinga iteganya yuko ubutegetsi bw'ubutabera burigenga ntibuvugirwamo ni ukuvuga ngo iyo tuvuze ngo ubutegetsi bw'ubutabera burigenga ubutabera niyo risoti ya nyuma niho hantu hanyuma hagomba gutaranshaka akavuga ngo uyu nguyu ararenganwa uyu ibyo akora biri mu kuri niba ikirego cyagiye mu rukiko inzego izo arizo zose zigomba kwirinda yuko ikiburanwa kiba disipari cyangwa se kiburirwa irengero bivuze cy'uko bagiye bakabimura ku ngufu kandi urukiko rutaraca urubanza ikiburanwa cyaba kizimiye n'icyemezo cy'urukiko nta kintu cyaba kije gukemura kuko mu by'ukuri uburenganzira umuntu urukiko rwakagombye kuba ruzamugenera rwakagombye kuba bwaramaze guhungabana bwarapfuye tugasanga rero kuriya ni ukudaha agaciro inzego z'ubutabera ni ukuzivogera rimwe na rimwe ugasanga ntabwo mu by'ukuri ari ikintu gishobora kugaragaza ko ubutabera bwacu bwigenga bifite ingaruka nyinshi cyane bakagombye kurindira bakareba niba urukiko ruzategeka iki urukiko ruzakemura gute icyo kibazo kandi nanone ugiye ukareba urareba ugasanga umujyi wa Kigali amaze kubigira umuco kuko nureba ku kibazo no ku kibazo kiriya sitasiyo ya Nyabugogo kwa Mirimo bibuka neza yuko n'urukiko rwo rwari rwamaze kuvuga ngo ahantu ntihazasenywe ariko baranga barahasenya mwe nta mpungenge mufite ko ibyo mwaburanye bishobora kuzaba impfabusa kuko bigaragara dufite impungenge nyinshi ahubwo zirenze 100% z'uko ibyo twaburanye byose bizaba impfabusa kuko ni ukuvuga ngo niba twaraburanye dusaba kudasenyerwa kandi tugahabwa ingurane ikwiye habanje no kuduha n'ubutinde bushingiye ku cyemezo cya njyanama yahoze ari y'akarere ka Gasabo icyo kuri ni ikintu kigaragaza neza yuko niba bagiye kuzana katerepurari nk'uko numvise mu itangazamakuru ritandukanye umuvugizi wungirije wa leta yabivugaga n'abandi babivugaga tureba tugasanga mu by'ukuri ibyo twaburanye byose birinda kuba impfabusa kuri iyi nshuro ubutegetsi bw'umujyi wa Kigali buravuga buti bugiye kwimura abaturage ku bikorwa by'inyungu rusange nyamara mu rukiko mwaburanaga bavuga ko ari impuhwe bagiye kugirira abaturage kubera ko ngo buba baciye muri humye bubaka mu kajagari ahubwo mu by'ukuri harimo kwivuguruza gukomeye mu rukiko baburanaga bavuga ngo bagiye kubimura ku mpamvu z'akajagari ariko izo mpamvu ntabwo amategeko aziteganya murebe ingingo ya 34 itegeko nshinga iteganya ko umuntu ashobora kwimurwa kuziye mpamvu ni ku mpamvu z'inyungu rusange kandi umuntu akimurwa abanje guhabwa ingurane ikwiye icyo ngicyo cyo ndumva icyakagombye kuba ari ikintu kigaragariza urukiko ko ibyo bavuze mu rukiko ari impfabusa ntabwo bari abantu benda kubimurwa ku mpamvu z'akajagari ahubwo bagiye kubimura nk'uko twabigaragarizaga urukiko ku mpamvu z'inyungu rusange icyo umujyi wa Kigali rero uvuga ngo ugije kubimura noneho ku mpamvu z'inyungu rusange ibyo turabyemera twese duhakana yuko ibyo bari bari abaturage bari basobanuriwe ko hari umushinga wa Savannah Creek uje kuhubaka amazu y'icyitegererezo mu rwego rwo kugira ngo bashyiremo umubikorwa igishushanyo cy'umujyi wa Kigali abo mpagarariye n'abo nunganira bose babyemera uko bakemera kwimuka niba bemera kwimuka rero kuri izo mpamvu z'inyungu rusange ntibakurikize igika cya 34 cy'itegeko nshinga kivuga ngo
umuturage igurwa abanze guhabwa ingurane ikwiye niba ari byo byemeje kubimura ku mpamvu z'inyungu rusange none iby'akazagari babivuyeho niba bansaba ingurane ikwiye uwemere inzu ayihabwe uwemererwa guhabwa ikibanza ahandi ayihabwe uwemere guhabwa amafaranga k'ingurane ikwiye nawe ayihabwe mu mboni yanyu amaherezo azaba yaya amaherezo nta yandi uko bigaragara niba ihame bita rule of law kugendera ku mategeko niba umuturage ari guhungabanywa mu buryo bumeze gutya mu by'ukuri byaba ari agahomamunwa kuko si ubwa mbere si ubwa kabiri ntibigaragariza leta bari abaturage bafite abandi baturanye bimuwe mu kagari kamwe mu mudugudu itandukanye ariko bamwe bahabwa amafaranga mu by'ukuri ibyo basaba ni uburenganzira bwabo ikibazo ni uko batanga kwimuka ntibabahe ingurane ikwiye bumvikanyweho n'ibitaba ari byo rero twebwe icyo tuziba niba amategeko atubahirizwa ni icyorezo ni amakuba biteye isoni kumva leta y'ubwayo ariyo ishyizeho amategeko idashobora kuyubahiriza ni igisebo gikomeye ni gute umuturage amutegeka kuba yakubahiriza amategeko uwayisha bakamufunga uwayisha agahabwa ibihano biteganywa n'amategeko ariko leta yo igasubira inyuma ikaba ariyitesha agaciro ya mategeko yakagombye kuba ayireba ni ikibazo gikomeye rero ni ikibazo gikomeye kigomba gufatirwa umuti n'urwego rubireba ariko wakagombye kuba ari urukiko urukiko rukajyamo hagati rukarengera uburenganzira bwa muntu nk'uko ingingo ya 43 y'itegeko nshinga iteganya ingingo ya 43 y'itegeko nshinga iteganya yuko ubutegetsi bw'ubucamanza ari wo murinzi w'uburenganzira bwa muntu niba se n'urukiko mu by'ukuri ibyo rwendaga gutegeka cyangwa se twarushyikirije ikibazo rukaba ariko bashaka kugira ngo bivange mu mirimo y'inkiko uko bigaragara harimo ingaruka ebyiri urwego rw'ubucamanza babitesheje agaciro n'ihame ryo kubahiriza amategeko naryo bariteshije agaciro bigaragare neza yuko u Rwanda bikomeje gutya u Rwanda rwaba ari nko mu ishyamba ry'inzitane aho inyamaswa irutindi iyikoresha ibyo ishaka iyirya ikayitunga nta kibazo twavuga yuko u Rwanda rwaba rugiye kumera nk'ishyamba ritagira umutware Depite Frank Habineza umwe mu badepite bakunze gukurikirana iby'iki kibazo nawe twongiye kumubaza uko abibona cyane kubarangije kujyana leta mu nkiko njye ku cyanjye numva biri mu nkiko bavuga gutegereza umwanzu w'urukiko niba abantu bajuriye icyemezo runaka cy'ubuyobozi ikajya mu nkiko biba byiza ko abantu inkiko zibona zikayatanga itegeko rya nyuma noneho icyemezo cy'urukiko kikaba cyo cyakurikiza ubuyobozi se ko buvuga ngo buranga ko bashobora gutwarwa n'inkangu n'imyuzure bo batuye mu manegeka icyo cyo mu gihugu urumva biri ibintu bibiri bitandukanye niba ari ibijyanye n'amanegeka ari ahantu habi abayobozi baba bufiterezo bavuga ati ni habi cyane amazi ashobora kuza akabatwara ariko niba ari ahantu heza be babandi bafite ahantu habo heza bakavuga ko bashaka kubatwara mu busanza icyo gihe ni dosiye zaba ari ebyiri zitandukanye dosiye yo manegeka itandukanye na dosiye yo kwimura abaturage mu nyungu rusange ubuyobozi noneho buravuga ngo bugiye kubimura mu nyungu rusange ariko umujyi wa Kigali mu miburanire ukavuga ngo uri kubimura ngo batuye mu kajagari mu buryo butemewe n'amategeko ibyo bintu nabyo ko bihabanye nk'uko nanjye nari mvuze n'uvu ari amadosiye abiri atandukanye ahubwo kubimura mu nyungu rusange nuvuga ngo ubutaka burakenewe kandi turabibonye ko bwakenewe ko batangiye no kubaka amazu meza yego ubwo ntabwo bavuga ko yaba ari mu kajagari ariko biramutse ari ahantu bigaragara ko ari ahantu habi ku buryo ubuzima bw'abaturage bwagerwaho n'ingaruka mbi icyo gihe leta yaba ifite inshingano yo kubashyiriza ubuzima bwabo ibindi bakabiganiraho nyuma inshuti bakunzi badusangira ijambo iya none nyisoreje aha nshimiye buri wese ku musanzu we mu kiganiro nshimiye kandi namwe mwadukurikiye mukomeze munogerwe na gahunda zacu mwumvaga bagira ubusa naho utaha.